Tekereza ugiye ku kibuga cy'indege nijoro, abagenzi 239 bicaye neza mu myanya yabo. Hari abagiye mu biruhuko, abandi mu kazi, hari n'abana baryamye mu bitugu by'ababyeyi babo. Abapilote babiri bafite uburambe budasanzwe biteguye urugendo rw'amasaha make. Nta n'umwe muri bo wari uzi ko bagiye kwinjira mu ibanga rikomeye kurusha andi yose mu mateka y'indege. Nta guturika kwabaye, nta butumwa bw'ubutabazi bwoherejwe, nta muntu wabonye icyabaye. Mu kanya gato gusa indege yazimye mu makarita ya radari nk'aho itigeze ibaho. Abantu bayishatse mu nyanja, mu mashyamba no mu bihugu byinshi. Hifashishijwe amato, indege z'ubushakashatsi, satelite ndetse n'ikoranabuhanga rihenze kurusha iryigeze rikoreshwa mu gushakisha indege. Ariko imyaka irenze 10 ishize nta muntu n'umwe uramenya ukuri kw'ibyabaye. Ese iyo ndege yahanutse iti? Hari uwabishimuse cyangwa hari ibanga rikomeye ku isi kugeza n'uyu munsi? Uyu munsi tugiye kwinjira muri imwe mu nkuru y'amayobera yahinduye amateka y'ubwikorezi bwo mu kirere. Iyi ni inkuru ya Malaysia Airlines Flight MH370. Muri kumwe na Niyonzima Israel. Iyi ni Habayeho TV. Ntiwibagirwe na subscribe, like na share. Hari ku itariki ya 8 Werurwe 2014 mu mujyi wa Kuala Lumpur muri Malaysia. Ikibuga mpuzamahanga cy'indege cyari cyuzuye nk'ibisanzwe. Abantu bari mu murongo wo kwinjira mu ndege, abandi basezera ku miryango yabo. Hari amarira y'ibyishimo, guseka no guhana ibiganza. Mu ndege ya Boeing 777 akarongo gatambitse 200 EL, imwe mu ndege zafatwaga nk'izizewe cyane ku isi, abagenzi 227 n'abakozi 12 bari bamaze kwicara mu myanya yabo. Abaturutse mu bihugu birenga 14 bari bahuriye muri iyo ndege. Benshi bari Abashinwa, abandi Abanyamalaysia, hari n'Abanyamerika, Abafaransa ndetse n'Abanya-Australia n'abandi. Hari umugabo wari ugiye guhura n'umuryango we nyuma y'amezi menshi. Hari umugore wari ugiye gutangira akazi gashya. Hari abana bato bishimiraga urugendo rwabo rwa mbere mu ndege. Kuri buri ntebe hari inkuru yihariye. Ku isaha ya 6:41 z'ijoro indege yahagurutse i Kuala Lumpur yerekeza i Beijing mu Bushinwa. Abagenzi benshi bari batangiye gusinzira. Abakozi bo mu ndege batangiye gutanga ibinyobwa n'ifunguro. Byari urugendo rwagombaga kumara amasaha make gusa. Nta kimenyetso na kimwe cyagaragazaga ko hari ikibazo gikomeye. Mu kabati k'abapilote, Kapiteni Zahari Ahmed Shah wari ufite uburambe bw'amasaha arenga 18 yo gutwara indege. Yarayoboye urugendo afatanyije n'umupilote wungirije Farik Abdul Hamid. Bose bari bazwiho ubunyamwuga. Indege yazamukaga gahoro gahoro kugeza ku butumburuke busanzwe bw'urugendo. Abashinzwe kugenzura indege ku butaka bakomezaga kuyikurikirana kuri radari. Buri kintu cyose cyari gisanzwe. Ariko nyuma y'iminota 40 gusa hari hagiye kuba ikintu kitigeze kibaho mu mateka y'indege. Kapiteni yavuze amagambo make cyane ku munara uyobora indege. Good night, Malaysia 370. Ayo niyo yabaye amagambo ye ya nyuma yumviswe n'isi. Nyuma y'ayo magambo habaye ituze. Radio ntiyongeye gusubiza, radari ya gisivili ihita ibura iyo ndege. Abagenzuzi bategereza ko yinjira mu kirere cya Vietnam, ariko ntiyigeze ihagera. Mu minota mike abantu bari ku butaka batangiye kubaza ikibazo kimwe. Ese MH370 iri hehe? Icyo kibazo cyari kigiye gutuma ibihugu byinshi bitangira ubushakashatsi buhenze cyane kurusha ubundi bwose bwigeze bukorwa ku ndege. Nkuko byakorwaga kugenda, ariko hashize iminota mike abashinzwe kugenzura ikirere muri Vietnam batangaje ko nta ndege MH370 babonye. Mu gihe abantu bari bakibaza impamvu itavuga, hari ikintu cyari kirimo kuba abantu bose batari bazi. Iyo ndege ntiyari yahanutse. Mu ibanga rikomeye yari yahinduye icyerekezo. Radari za gisirikare nyuma zaje kwerekana ko MH370 yari yakoze ikintu kidasanzwe. Yari ihindukiye mu buryo bukomeye. Isubira inyuma yerekeza muri Malaysia aho gukomeza urugendo rwayo rugana i Beijing. Abahanga mu gutwara indege bavuze ko guhindukira gutyo bitashoboraga guterwa n'umuyaga cyangwa ikibazo gisanzwe. Hari umuntu wari uyiyoboye, ariko uwo muntu yari inde? Nta muntu wari ufite igisubizo. Mu gihe indege yari ikomeje kuguruka mu mwijima w'ijoro, abantu 239 bari bayirimo ntibari bazi ku isi yose yatangiye kuyishakisha. Imiryango yabo yari itegereje ko indege igera i Beijing. Ababyeyi bari bategereje abana babo, abagore bategereje abagabo babo, abana bategereje ababyeyi babo. Ariko amasaha yatangiye gushira ku kibuga cy'indege cya Beijing, igihe cyo kuhagera cyararenze.
abantu batangira kureba ku masaha yabo, hashize iminota 10, hashira iminota 20, hashira iminota 30, indege ntigeze igeraho. Mu cyumba cy'abategereje abantu batangiye guhangayika. Abakozi ba Malaysia Airlines bo bari batangiye kubona ko ibintu bidasanzwe. Hagati aho ibihugu byinshi byatangiye gukorana: Malaysia, Vietnam, Singapore, Thailand, Ubushinwa, Australia ndetse na Amerika. Bose bohereje amato n'indege n'inzobere mu gushakisha. Mu masaha make gusa, inyanja nini y'Ubushinwa bw'amajyepfo yuzuyemo amato n'indege zishakisha, ariko nta bisigazwa by'indege, nta mavuta, nta ntebe, nta kintu na kimwe bigeze babona. Byasaga naho MH370 yari yazimiye ku isi. Nyuma y'iminsi mike, abahanga basanze hari ikindi kimenyetso gitangaje. Nubwo radar yari yazimye, satellite yakomeje kwakira ibimenyetso bito cyane byaturukaga kuri MH370. Ibyo bimenyetso byagaragaje ko iyo ndege yakomeje kuguruka amasaha hafi 7 nyuma yo kubura kuri radar. Ibyo yaratunguranye cyane. Byari bisobanuye ko abantu benshi bari bamaze igihe bashakisha indege ahatariho. Abahanga bahise bashushanya inzira ebyiri zishoboka. Imwe yerekezaga mu majyaruguru ya Aziya, indi ikamanuka yerekeza mu nyanja y'Ubuhinde, ahantu hanini cyane hatuwe n'amafi gusa. Nyuma y'isesengura ryimbitse, ibimenyetso byinshi byerekanaga ko MH370 ishobora kuba yarerekeje mu majyepfo y'inyanja y'Ubuhinde. Aho hantu ni hamwe mu hantu hitaruye cyane ku isi. Nta birwa byinshi bihari, nta bantu bahatuye. Amazi yaho arenga metero ibihumbi byinshi by'ubujyakuzimu. Niba koko ari aho hantu yaguye, kuyibona byari kuba nko gushaka urushinge mu kirundo cy'ibyatsi. Ariko isi ntigeze ireka kuyishaka. Buri munsi utambutse, amahirwe yo kubona barokotse yagabanukaga cyane. Nyamara imiryango y'abari bari muri iyo ndege yari igifite icyizere. Hari abavugaga bati birashoboka ko hari aho yamanutse, abandi bati bishoboka ko yaba yarashimuswe, abandi bati hari ibanga rikomeye leta zitavuga. Ibitekerezo byatangiye gukwira isi yose, ariko nta na kimwe cyari gifite igihamya ifatika. Icyari kizwi gusa nuko MH370 yari yaraburiwe irengero, kandi uko iminsi yagendaga ishira niko amayobera yayo yarushagaho kwiyongera. Mu gihe ubushakashatsi bwakomezaga, isi yose yari yahindutse nk'urukiko. Buri munsi televiziyo, radio n'ibinyamakuru byavugaga inkuru imwe gusa: MH370 irihe. Ariko uko iminsi yagendaga ishira niko ibitekerezo bitandukanye byagendaga bivuka. Hari abavugaga ko ari impanuka isanzwe, abandi bakavuga ko ari igikorwa cy'iterabwoba, abandi bakavuga ko hari igihugu cyabigizemo uruhare, ndetse hari n'abageze aho bavuga ko indege yaba yarajyanwe n'ibiremwa byo mu kirere mu isanzure. Ariko abashakashatsi bo bakomeje gushingira ku bimenyetso. Kapiteni Zahari Ahmed Shah, wari umwe mu bapilote b'inararibonye muri Malaysia Airlines, yari amaze imyaka myinshi atwara indege. Yari afite amasaha arenga 18,000 y'uburambe bwo gutwara indege. Abamuzi bavugaga ko yari umugabo utuje, ukunda umwuga we kandi witonda. Ariko nyuma yo kubura kwa MH370, iperereza ryahise ritangira kumwibandaho. Abashakashatsi basatse inzu ye basanze yari ifite flight simulator, igikoresho gikoreshwa mu kwimenyereza gutwara indege. Ibyo si icyaha kuko abapilote benshi bagira simulator mu rugo. Ariko nyuma yo gusuzuma ayo makuru, bavuga ko hari inzira zimwe zari zarigeze kugeragezwa kuri iyo simulator ziganisha mu nyanja y'Ubuhinde. Ako kanya ibinyamakuru byo ku isi byahise byandika imitwe ikomeye cyane, byibaza niba umupilote yaba yarateguye ibi byose. Ariko ikibazo gikomeye cyahise kivuka. Nta gihamya yigeze iboneka n'imwe yerekana ko kapiteni yaba yarigeze abigambirira. N'umuryango we warabihakanye ukomeje. Bagenzi be bakoranye imyaka myinshi nabo bavuze ko nta kimenyetso na kimwe cyagaragaza ko yari afite umugambi nk'uwo. Nubwo abantu benshi bamushinje, kugeza n'uyu munsi nta rukiko na rumwe rwigeze rumuhamya ibyaha. Kubera ko MH370 yahinduye icyerekezo nk'iyobowe n'umuntu, bamwe batekereje ko ishobora kuba yarashimuswe. Abashinzwe umutekano bahise basuzuma abagenzi bose bari bari muri iyo ndege, basanga abantu babiri bari bakoresheje pasiporo zibwe. Isi yose yahise ihangayika. Abantu benshi batekereje ko abo bantu bashobora kuba ari intagondwa. Ariko nyuma y'iperereza byaje kugaragara ko abo bagabo bari impunzi zageragezaga gushaka ubuzima bwiza. Nta gihamya yigeze bahuza no gushimuta indege. Iyo nyigisho nayo itangira gucika intege. Boeing 777 yari izwi nk'imwe mu ndege zizewe cyane ku isi. Yari ifite amateka menshi y'umutekano. Abahanga basuzumye ko hashobora kuba harabaye inkongi y'umuriro
ikibazo cya moteri cyangwa kubura umwuka wa oxygen. Ariko hari ikibazo gikomeye. Iyo habaye ikibazo gikomeye ku ndege, abapilote bohereza ubutumwa bw'ubutabazi. Mayday Mayday kuri MH370. Nta butumwa na bumwe bwoherejwe, nta jambo, nta kimenyetso, byari nkaho umuntu yazimije indege bucece. Ibyo byatumye abahanga bavuga ko bishoboka ko uburyo bwo kuvugana bwazimijwe ku bushake. Mu mezi yakurikiyeho, ibihugu byinshi byakomeje gushora amafaranga menshi mu bushakashatsi, amato yihariye, indege za radar zidasanzwe, robo zimanuka munsi y'inyanja, ibikoresho bishobora gufata amashusho mu nyanja mu bujyakuzimu kurenga metero 6,000. Aho hose bashakaga, ariko buri munsi warangiraga ntacyo babonye. Byageze aho abantu benshi batangira kwiheba. Imiryango y'ababuza babo yatangiye gukora imyigaragambyo. Bashinjaga Malaysia Airlines n'inzego z'ubuyobozi kubahisha ukuri. Hashize amezi arenga umwaka nibwo habonetse ikimenyetso cya mbere cyahinduye iperereza. Ku itariki ya 29 Nyakanga 2015, nyuma y'umwaka urenga umwe indege ibuze, habaye inkuru yatunguye isi. Ku kirwa cya Reunion kiri mu nyanja y'Ubuhinde, umugabo wari uri gutembera ku nkombe yabonye icyuma kinini cyane cyogejwe n'amazi. Mu ntangiriro ntiyarazi icyo ari cyo, ariko nyuma y'iminsi mike inzobere mu by'indege zemeje ko iki cyuma cyari Flettelon, kimwe mu bice by'ibaba ry'indege. Nyuma yo kugisuzuma mu buryo bwimbitse, byemejwe ko cyari indege Malaysia Airlines Flight MH370. Iyo nkuru yahise ikwira isi yose. Imiryango y'abari bari muri iyo ndege yongeye kugira icyizere. Batekerezaga ko niba babonye igice kimwe bazabona n'indi ndege yose, ariko siko byagenze. Mu myaka yakurikiyeho, ibindi bice bike by'indege byagiye biboneka mu nkombe za Mozambique, Tanzania, Mauritius ndetse no muri Afurika y'Epfo. Basanze ibyo bice byari byaratwawe n'imigezi yo mu nyanja, bigaragaza ko indege ishobora kuba yaraguye mu majyepfo y'inyanja y'Ubuhinde. Ariko nubwo ibyo bice byabonetse, umubiri nyamukuru w'indege ntiwigeze uboneka. Nta black box, nta cockpit, ndetse nta mibiri y'abagenzi. Yewe nta n'ibimenyetso bihagije byasobanura neza icyabaye. Nyuma y'imyaka myinshi n'amafaranga barirwa muri miliyoni nyinshi z'amadolari yashowe mu bushakashatsi, ibihugu byari biyoboye igikorwa byatangaje ko bihagaritse ubushakashatsi. Iyo nkuru yababaje cyane imiryango y'ababuza babo. Benshi bavuze ko badashobora kwemera ko bashyira iherezo ku bushakashatsi kandi batarabona ukuri. Nyuma y'igihe, indi sosiyete yigenga yongeye gushakisha, nabwo nta ndege yabonetse. Mu mwaka wa 2018, raporo yasohotse ivuga ko hari ibimenyetso byerekana ko indege yahinduye inzira iyobowe n'umuntu, atari ikibazo cyabaye mu buryo bw'ikora. Ariko raporo yanavuze ko nta gihamya ihagije ihari yo kumenya uwo muntu cyangwa impamvu yabikoze. Bivuze ko kugeza uyu munsi nta muntu uzi impamvu nyakuri yatumye MH370 ibura. Iyi mpanuka yahinduye byinshi mu rwego rw'indege. Ibihugu byinshi byashyize amategeko mashya yo gukurikirana indege igihe ziri mu kirere. Indege nyinshi zatangiye kohereza amakuru menshi kurushaho kugira ngo nihagira ikibazo aho ziherereye hamenyekane vuba. Ikoranabuhanga ryo gukurikirana indege naryo ryaravuguruwe. Hari ibintu byinshi umuntu ashobora guhisha, ariko abantu 239 baburiwe irengero icyarimwe. Inkuru ikomeza gutera isi kwibaza. Muri kumwe na Niyonzima Israel, iyi ni Habayeho TV. Ntibibagirwe na subscribe, like na share. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao.